Tuzi ko hari benshi bafite ishyushyu ryo kumenya insigamigani zo mu Rwanda n'ibirari byazo. Ubu rero njye gacamigani ka kandi kanyurangabo kanyarwanda kazira gusobanya n'ibirari byazo, tubashyize igorora ni mwimaramaniga. Ikaze mu isi y'umuco nyarwanda, amateka n'ubuvanganzo nyarwanda, aho twahisemo gusigasira amateka n'umuco nyarwanda ngo twimakaze ubupfura, ubumwe n'indangagaciro za kinyarwanda, tutirengagije ko uko isi iri kurushaho gutera imbere ariko bamwe barimo gusiga gakondo bakirundiramo imico mvaburayi, baba babizi cyangwa se batabizi. Umuco ni ururimi, ururimi kandi burya ni umuco. Ese mbibutse ko agahugu katagira umuco gacika? Singa yavuze ko utazi ava atamenya n'iyo ajya. Mbahe ikaze rero banyakugira Imana, bene Imana. Muraho neza ariko? Banyarwanda, banyarwandakazi, nongeye kubaramutsa, nimugire amahoro, Imana n'amafaranga. Njyewe baramutsa ndi umusizi rutikanga rwogo mudatinya urugamba singwa barasingwirwa no kugwendeza ukirandika agapfubyi karerwa n'utundi. Ngaye nguko ibirari by'insigamugani, genda shahu nyoko arabandwa, insigamugani y'umunsi. Uyu mugani bawucira ku wo babonye agarukiye mu mazi abira, banabyita kandi kugarukira hagati y'urupfu n'umupfumu. Nibwo bavuga ngo genda shahu nyoko arabandwa. Uyu mugani wakomotse ku bagabo babiri barokokeye ku mandwa za ba nyina, kandi bombi bitwa Rugira. Ariko rero umwe yari umunyagisaka maze undi Rugira akaba umunyarwanda. Uw'igisaka rero yari uw'umupfakazi witwaga Ngendo, yabayeho ku ngoma ya Kimenyi Musaya ahagana mu mwaka w'1400. Naho rero Rugira w'i Rwanda we yari mwene Ntabana na Nyiramfakaramye b'Ikizi cya Maraba. We yabayeho ku ngoma ya Mutara Semugeshi ahagana mu mwaka w'1600. Uti byagenze bite? Ise wa Rugira rw'igisaka yamaze gupfa, uwo mwana asigarana na nyina mu bintu byabo. Nuko bimaze kubashiraho barakena cyane. Ngenda bibonye atyo yiyambaza kubandwa imandwa bitaga umugasa. Nuko amasaka yera agakwira imisozi yose, abandwa umugasa, nuko bakamuha amasaka akuzuza ikigega kinini kikamutunga n'umuhungu we. Nuko rero Rugira amaze kuba ingaragu ajya kwa Kimenyi guhakwa. Kimenyi amubaza se, umwana ati singira data, ahubwo mfite mama witwa Ngendo. Nuko abari kumwe na Kimenyi baramumenya baramubaza bati nyoko ni wa wundi ubandwa umugasa? Nuko Rugira nawe ati niwe. Nuko rero Kimenyi ahamagara abanyanzoga abaha Rugira ngo bazibanemo. Rugira bajyamo ariko baramurangarana nuko arananuka. Bukeye rero Kimenyi ajya mu banyanzoga asanga Rugira ananutse cyane. Arababaza ati uyu mwana azize iki ko yavuye kwa nyina ari mwiza? Mubona se ko urugo rwa Ngendo ruruta urwanjye? Nuko abanyanzoga babura icyo bamusubiza. Umunyanzoga mukuru aranyagwa asimburwa na Rugira. Nuko Kimenyi aramukunda cyane ndetse amugabira inka n'imisozi. Nuko Rugira na Ngendo barakira. Abanyagisaka bakavuga ko bakijwe no kubandwa umugasa kwa nyina, ariko ntibibuke yuko bakijwe na Kimenyi. Haciyeho iminsi mike rero Kimenyi amuvana mu nzoga amugira umutware we, amugabira imigongo. Nuko Rugira na nyina barakira. Ngendo yibagirwa kubandwa umugasa, ahubwo arategeka. Abanyagisaka bakajya bagira bati umugasa warakoze wabujije Ngendo kubandirwa amasaka. Haciyeho noneho iminsi abanyarwanda batera igisaka, bahatera icyorezo. Ingabo za Rugira zibanza kuneshwa. Abanyagisaka bakurizaho kuvuga ko icyorezo cyatewe na Rugira n'ingabo ze. Nuko bagumya kubivuga rwihishwa kugeza igihe babibwiriye umwami Kimenyi. Kimenyi rero aramurakarira bimutera ubuhake bukeya. Abanzi be babonye ubuhake bwe bucumbagira, ubwo ndabara abanzi ba Rugira bamusabana ibintu bye atabizi. Nuko ubwo rero nyina wa Rugira yari yararetse kubandwa umugasa, asigaye ahubwo abandwa Kiranga, ubwo ni iryangombe ry'igisaka. Rugira yaramaze kumenya ko afite ubuhake bukeya araraguza. Abapfumu bemeza ko akwiye kumara imanza akabagira Kiranga kandi nyina akaba ari ubandwa. Nuko igihe cyo kubandwa kigeze bajya ku murinzi, bihuza nuko Kimenyi yateje Rugira ngo bamwice. Nuko urugo bararusakiza, bagitunguka imandwa ya nyina irasira iti nimanya Rugira ndamukijije. Nuko ingabo zari zibateye zigira ubwoba. Bamwe mu bakuru bati ntimwakure Rugira na mba, umwami aramukijije. Dore ko rero uwabandwaga yabikereye ari mu Gisaka ari no mu Rwanda yabaga ahindutse umwami. Iryo yavugaga. Ryabaga rivugitse, uriciyeho akaba acumuye. Nuko Rugira na nyina baca aho ngaho baragenda, aho batungutse hose bakabareka, kugeza igihe bambutse bagera mu Rwanda. Intarindwa za Cyilima rero zaje kubakira. Ingabo z'i Gisaka zari mu rugerero zibonye ko Rugira na nyina barokotse batyo, nibwo zivuze ziti: "Genda shahu, nyoko arabandwa." Byari ukuvuga ko yamureresheje umugasa akamukuza, naho uwo munsi akijijwe nuko bamuteye nyina yabanzwe kiranga. Nuko rero uwo mugani wogera mu Gisaka no mu Rwanda kugeza amagingo n'aya ngaya. Rugira ahakwa na Rujugira, aba mu Ntarindwa aranezerwa, bigeze aho agabirwa Butare na Nduba mu Bwanacyambwe. N'ubu rero hari umuryango umukomokaho witwa Abagira b'Abacyaba. Ubwo Abagira nyine bakomoka kuri iryo zina Rugira. Ngahe nguko. Naho Rugira wa kabiri rero ni uw'i Rwanda, ariwe mwene Ntabana na Nyiramfakaramye. Rugira uyu amaze kuba ingaragu, Semugeshi yaramutonesheje amugira umuhigi we, ku mpamvu y'uko Ntabana yari umutoni we. Nuko amaze kugimbuka amugabira Amaraba no mu Mukoni wa Bufundu, aba umutoni mu bukire burambuye. Ariko rero akaba wa mugani ngo umutoni atonekara vuba, rubanda rumugirira ishyari cyane, batangira kumureguza. Semugeshi abanza kutabyitaho, kuko Rugira yari impangu yo guhiga n'abahigi be. Bukeye rero babanzi be, ubwo ndabara ba Rugira, bajya inama yo kuzica imbwa za Semugeshi Rugira yahigishaga. Nuko bagenda ijoro ryose, imbwa barazica barazitsemba. Mu gitondo abahigi ba Rugira baza kumubikira ko zapfuye kandi ko batazi n'abazishe. Nuko Rugira arumirwa. Igihe atarajya kuzibikira Semugeshi, abanzi be baba bamutanzeyo, babwira Semugeshi ko imbwa ze Rugira yazitanze bakazica. Semugeshi aragwa mu kantu, arababaza ati: "Koko muzi neza ko yazishe?" Barangije bati: "Turabizi, ntayasigaye, nusanga tukubeshya tuzabizire." Ubwo rero Semugeshi atumiza Rugira ngo aze amwitabe azanye n'imbwa ze. Intumwa ziragenda n'imaraba zisoza ubutumwa. Rugira arabyumvise arumirwa, arazibwira ati: "Mwa bagabo mwe, nagize ibyago, abantu tutamenye baje nijoro birara mu mbwa zacu barazica." Amaze kubibatekerereza atyo, bashyira nzira barajyana, ajya kwitaba Semugeshi. Ageze yakoma yombi ati: "Nyagasani, imbwa zawe zarashize, abantu tutazi baje nijoro bazitera amacumu." Nuko Semugeshi aramusubiza ati: "Cyangwa ni wowe sha wazishe?" Rugira arangije ati: "Wari wabona umuntu wica icyo aragiye koko?" Abari aho ngaho bose bavugira rimwe bati: "Koko aravuga ukuri, nta muntu wakwica icyo aragiye." Ba banzi bumvishe ko rubanda rumuvugiye rero, Rugira aboneraho ijambo abwira Semugeshi ati: "Nyagasani, abantu bo mu Buroha baranyanga cyane, sinzabakirana." Ati: "Kandi ahubwo wanguranira ukama ahandi." Semugeshi rero aremera, amuguranira undi musozi wo muri Nyaruguru witwa Ruko. Nuko rero Rugira arimuka ava mu Buroha maze ajya muri Nyaruguru. Ariko rero ay'ubusa, abanzi be bagumya kumureguza. Bukeye rero batwika urugo rwa Nyamuheshera, umuhungu wa Semugeshi wari utuye i Remera rya Bufundu, aho yagabanye ibya Macigata. Bamaze kurutwika bajya kubwira Semugeshi ko urugo rw'umuhungu we rwatwitswe na Rugira, dore ko rero Rugira ari mwene wabo wa Macigata. Babaza Semugeshi bati: "Mbese ubona ko Nyamuheshera azatunganirwa bene wabo wa Macigata bakiri ino?" Nuko Semugeshi arabyumvira n'akantu kamujyamo, bituma rero afata ubushungu, ararakara cyane, maze agaba igitero kwa Rugira. Ingabo ziragenda n'iruko, ubwo bamuteye amaze urubanza. Bahageze basanganye na Nyiramfakaramye ariho abandwa, basanga atondagira inka y'urubanza, nabo ntibazi rurambikana, bararwana ye bararwana. Abarugira bakubita iz'ibwami inshuro, iz'ibwami nazo zirabahindukirana. Abarugira babonye yuko bagiye gushirira ku icumu, bafumya bo barahunga. Naho Rugira na nyina bambuka Akanyaru bafata Uburundi. Bageze hakurya baricara, iz'ibwami nazo zicara hakuno, mbese bagumya guterana amagambo. Umwe mu z'ibwami abwira Rugira ati: "Genda shahu Rugira, nyoko arabandwa, kubera ko zasakije Nyirapfakaramye ariwe utondagira inka y'urubanza." Nuko. Ingabo zigaruka ibwami, zivuga uko byagenze, zigera no kuri rya jambo babwiye Rugira amaze kwambuka Akanyaru. Baramubwiye bati: "Genda shahu, nyoko arabandwa." Kuva ubwo ngubwo batangira kurigira urwenya mu bitaramo, abagenzi bararigendana, abahinzi bararihingana, riba gikwira, maze rihinduka umugani bacira ku muntu wese ugarukiye mu mazi abira, ari naho banita hagati y'urupfu n'umupfumu. Babyendeye kuri rya jambo ingabo z'i Gisaka n'iz'i Rwanda zavugiye kuri ba Rugira bombi ngo: "Genda shahu, nyoko arabandwa." Ubwo ziba zishaka kuvuga ko intsinzi yabo ibaye imandwa ya nyina. Ngayo nguko rero, wibuka gukanda subscribe, like, ndetse usige n'igitekerezo. Nimukomeze mutengamare. Njye ni Umusizi Rutikanga. Cawu cawu, naho utaha. Nimukomeze mutengamare. Njye ni Umusizi Rutikanga. Cawu cawu, naho utaha.